umugoroba mwiza kuri wowe ukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Njyewe nk'ibisanzwe ni Tichampera, ni inkuru y'akababaro itugeraho aka kanya. Iyo nkuru iraturuka ku kinyamakuru igihe.com. icyo kinyamakuru kimaze kuyandika mu kanya kashize. Iyo nkuru wakwibaza ngo ni iyihe, ariko mbere yuko ntangira kuyibabwira, niba ari ubwa mbere tubanye, akora subscribe, ngira ngo ukanda kuri iyo nzogera kuri notification, cyangwa se unatuhe n'igitekerezo niba ibyo tukugezaho hari icyo bigufasha, ndetse unabisangize bagenzi bawe kugira ngo nabo bajye babona amakuru ku gihe, cyangwa se nabo bajye baba bari update. Ni weekend yari imeze neza mu bijyanye n'imyidagaduro. Ni weekend dusohotsemo rwose kisirimu, mwarabibonye muri comedy, aho Zubi Comedy rwose bateguye igitaramo cyiza cyane cyabereye hariya muri ku kibuga cya Expedia i Gikondo, aho bari batuyemo rwose umunyanigeria w'umukomedien, bagenda barushaho kugenda basusurutsa abanyarwanda ndetse babaha ibyishimo bigiye bitandukanye. Ariko nanone ntihaburamo n'ibigenda bikoma abantu mu nkokora, cyangwa se ibigenda biba bya kidobya. Nyuma yo kuba twaje gutahura amakuru mabi rwose, ni inkuru mbi, ni inkuru y'incamugongo, aho abahanzi barimo Chris Easy ndetse waje kuba abura ibikoresho bye mu buryo bujyanye n'ubujura, cyangwa se baje kuba bamwiba ibikoresho byiwe ubwo yari yagiye gutunganya indirimbo ye nshyashya yitwa Sekoma. Nibwo yari ari i Kigali i Gikondo, aho yari ari kwa Christopher, ndetse murumuna wa Christopher niwe wari uri kugenda amufasha gutunganya iyo ndirimbo mu buryo bw'amajwi, ariko aza guhura n'umwaku. Ikinyamakuru Igihe cyanditse kiti mu by'ukuri Chris Easy ubwo babazaga umuhagarariye cyangwa se ushinzwe kumureberera inyungu mu bijyanye n'umuziki, baje kumubaza bati byagenze bite, nawe atangira avuga ati mu by'ukuri twari turimo dusoza ibijyanye n'amajwi y'iyo ndirimbo, nuko ubundi igihe cyo gufata amafunguro kigeze, nibwo baje kutureba bati muze tujyane ku meza, nabo basiga ibikoresho byabo muri studio ubundi bajya ku meza. Mu bikoresho basizeyo hari harimo telefoni ya Chris Easy ndetse n'imashini ebyiri zo mu bwoko bwa Apple machine, cyangwa se zo mu ruganda rwa Apple. Nyuma yo gufata amafunguro baje kugaruka basanga rwose rwahanye inkoyoyo, cyangwa se bya bikoresho ntibigihari, ariko baje kugenda barushaho ku
kubitangaza ndetse bagaragaza ko bagejeje n'ikirego cyabo muri ribu cyangwa se bamaze kwitabira urwego rw'ubugenzacyaha kugira ngo rugende rukurikirana dosiye yabo ubundi baze kuba bafata abo bagizi ba nabi. Ubugizi bwa nabi bugendanye n'ubujura ni bimwe mu bintu biri kugenda bivugwa mu myidagaduro kugira ngo mu buryo mu gihe giheruka bari gufata cyangwa se The Ben nawe ibyamubayeho ubwo yibwaga telefoni ndetse aza kubifashwamo n'icyo kigo cy'ubugenzacyaha RIB baza kuba batrackinga telefoni ye ubundi barayibona ndetse n'aba ngaba rero ntawavuga ko batari bwabone telefoni yabo cyangwa se ntawabaciraho iteka ko bitari buboneke. Ni inkuru y'incamugongo iri kutugeraho muri uyu mugoroba. Naho ku bijyanye n'izindi nkuru weekend yo yari imeze neza nk'uko natangiye mbibabwira ariko sinagenda nababwiye ko Aline Gahongayire yateguje igitaramo i Burayi aho ashaka kubataramira ndetse na n'umuraperi Zewa Trap yashyize hanze icyatumye adakoresha ibiyobyabwenge. Amakuru yo ni menshi, wowe komeza gukurikirana Hakika Empire. Ubundi niba ari ubwa mbere tubanye kuri subscribe, ubundi uduhe n'igitekerezo hasi muri comment, usangize na bagenzi bawe ibiganiro tugeraho tukugezaho niba wabikunze.